bigeze kuza hano abayumbe babiri murabazi bari muri Amerika bombe bashaka gukura ibintu hano mu gatute ndababwira nti nimushaka mucihorere niba hari ikintu bashize hano tukaba tuza tugisirimbira hano tugafashwa tukavuga Imana ikumvikana abantu bagakizwa itorero uri kubaka iyo ni vitamine muyireke amadayimani ndambaraga fite satana gira imbaraga mu kanwa k'abamwemeye imana igira imbaraga mu kanwa k'abayizeye dufite abantu binjira mu byumba by'amasengesho mukagenda mugiye gusengesha akabwira umuntu uri hanze ngo imana yakunyeretse ngo wari igitambaro wari wambaye ngo imana yambwiye ngo umuntu mwari mwicaranye ahantu waruri ngo niwe mugabo wawe muri ibipfu bisubiremo ariko ndishimye dukomere imana yacu amashi kamabwira iki kintu niyo mereye ikirimo barakandagira itata abantu bazabaza ngo mbasengere ikigeragezo kirangire imana ikambwira ngo ntumusengere ngo kirangire kuko nico kirimo promotion yiwe niyo makuru gatwavuze tavaze nziza iziva mu muriro muke twikoreraga rukarakara tukayijana ahantu bazatwika kugeza ku munsi wa nyuma tukikorera inkwi uzi kwikora inkwi nko kuzikura nko kuri excel ukazizana hano ngo ziye gutwika ifuru y'amashuri muzigiramo ako kazi karamvunye kabisa n'ubu ngira ngo umurundo acyawufite nico yatumye ndaba muremure cyane njya nganiye n'abantu batinze kujara ko umuntu wabyaye ku myaka 9 iyo umubebahaye aseka muteruye ntaza yibuka yuko yamaze imyaka 8 nta mwana agira ni ukuvuga ngo umwana aza kwibagiza gahunda zose za process aza kwibagiza aho wanyuze akakwibagiza amarira imana izaduhanagura amarira dukomere imana lelele tetetetete hari igihe umuntu atinda muri process ablaminga imana imana imublaminga ukazivuga ngo imana niki kiri mu gutuma usubiza abandi njewe ntusubize imana ikakubwira ngo se niki nyine dupfa ko abandi ni mu kubasubiza tuzi ikibazo ufite wewe hari igihe tubona imana itatwitaho imana ikatubona nk'abarebere bayinanije impamvu amasezerano yacu atinda si uko imana irashaka kuyasohoza nuko ari byo ikidukoramo mu yandi magambo ntabwo imana itinza isezerano ryayo ariko umuntu yotinza isezerano ryiwe njye mbwira abantu izo nkovu uzuzerekana ushime ubwire imana ngo mana izi ni inkovu z'amateka ndagushima yuko wampinduriye amateka sinari uwo kuba mu mujyi wanzanye mu mujyi aho navuye ntimukajya muhishaho mwavuye mubiye bikomeye imana yenyegeza umuriro wayo hagira ibintu umuriro ukongora hagira ibintu umuriro utwika itwika ubwibone itwika agasuzuguro itwita ibyubahiro itwika ibitari byayo igukura ibigukomeza usigarana ibiyikomeza donatike tito ngo muje ko bataza bambona ngo wembe bazabona abandi ntibambone ukagenda ukomplena ngo ndibazakubona urashanga ubonerane nugira ibyagwawe yumbe bazazabona ibyawe umunsi abayumbe batanye kubona ibintu byawe uzuvuga ngo uri mu byago ni ukuvuga ngo imana yarakubuze yakugiza umuntu abantu bose babona aho ugeze hose bakuvuge ibintu byinshi babwira ngo ni imana yavuze si yavuze ubu baradukurikira online kurayura bakakubona umunsi umwe nibakubwira ngo wari wambaye umwenda w'umweru ngo waza umuntu avaho ngo burye niwe yavugaga ntiyakubonye ntishaka ko umuntu yiga ntiyigira ahakomeye gusa ntituje muri Rwanda Reveni n'abandi bagiye muri za Beneri n'abandi bagiye muri biriya bigo bikomeye guhera ahakomeye hambere mu gihugu buri muntu wese yumvaga ariho yakwigira ariko imana iyo igiye kwigisha umuntu ntaho imana itakwigishiriza umuntu ntaho umunyabwenge atakwigira oh haleluya
ntandu munyabwenga takwigira kandi ndawe gifu cyo kwigira tugira ibipfu biba mu miryango ikomeye y'abanyabwenge ugasanga umuntu ni umunyabwenge abo bavukana n'abanyabwenge igipfu cyawo kikamera nk'igipfu cy'ahandi kikaza giti ngonda kumanywa Yuri, Swahoni Mutazo,
Tuzamure ibiganza twese. Hallelujah what? Hallelujah. Kongera tuzamure se cyubahiro. Hari abantu bazabataka amateraniro. Papa, twese turakeneranye hano. Kubwije kuri kw'Imana. Twese turangana twese. Sizo kofi. Hey! Uyu wacu ntiyoririmba atatubona. Hari ukuntu azaririmba natwe tukamucomeka. Tukamwataka gutya. Hey! Nanesere uyu munsi wano iki gitaramo cy'uyu munsi. Uciteke. Nurangara ni kazi yako. Hallelujah what? Hallelujah. Hey! Hey! Ungera usubire ngo niturangiza. Ko ndama nabo batureba ukuntu niturangiza dusirire. Yaho. Sengo ngwino ngwino wa muririmba n'umukunga. Masaya charagi. Utegere bitangaza. Ahubwo ahuye na Mesia ahubwo. Ahubwo. Ahubwo ahuye na Mesia. Ahuye na Mesia. Yeme tuzabara majwi. Ahuye na Mesia. Ahubwo ahuye na. Ahuye na Mesia. Ahubwo. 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 Bimwanga munda Azamuka nokuri Tugiye gusimba Imunda kandirimbe nahuye na Mesia kandi guhura nwo Mesia sibisanzwe uwahuye nawe ahinduka musha Ahinduka. Wage muwete ya Musa Musa Wato kintu cyari cyarananiranye uyu munsi tugiyagurukire hanyuma Imana igikore munyemere duhaguruke dusome ijambo ry'Imana aha nubwo ngiri muri Nehemia uyu munsi Nehemia sinsoma micanditswe ndavuga gusa tema ijanye nacyo kubera yuko Nehemia ni igitabo kigari kigenda gikora nyine ku bitabo byose ndavuga ngo iyi mana iri muri chance bwira mugenzi ngo iyi mana iri muri chance chance murayize chance ni umushinga w'ibintu w'ibintu ushobora kuba ari ubwubatsi ushobora kuba ari uburushako ushobora kuba ari ubwingendo bwira mugenzi ngo iyi mana iri muri chance y'ibintu no no zahaje zatemeza wa mugabo wundi uzusimba hano nanze kumuvuga kandi yaje ndayumva ndafashwa dukomera imana yacha we wasigaye wicaye byageze gute reka dusome ishanditswe Yeremia 18 murongo wa mbere ndasoma Bibiliya yera 18 Yeremia ndava ku murongo wa mbere yo ndishimye we ngere ku murongo wa gatandatu aravuga ngo ijambo ryaje kuri Yeremia rivuye ku Uwiteka riti haguruka umanuke ujye mu nzu y'umubumbyi
niho nzakumvishiriza amagambo yanje. Nuko ndamanuka njya mu nzu y'umubumbyi, ndebye mbona arakorera umurimo we ku ruziga. Nuko ikibindi yabumbaga mu ibumba gihombera mu ntoki z'umubumbyi, maze aribumbisha ikindi kibindi kimeze uko ashaka. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, yemwe ab'inzu ya Isirayeli mwe, mbese sinabasha kubagenza nk'uyu mubumbyi? Ni ku Uwiteka abaza. Dore uko ibumba rimeze mu ntoki z'umubumbyi, niko namwe mumeze mu ntoki zanjye, mwab'inzu ya Isirayeli mwe. Dukomere Imana amashyi kuri iryo jambo mugihagaze. Dusome mu gitabo cy'Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro, ndasoma igice cya 47 umurongo uve ku wa 11 ngere ku wa 12, ndekeraho ngaho. Yosefu atuza se na bene se, abaha gakondo mu gihugu cya Egiputa, aharuta handi ubwiza mu gihugu cya Ramesesi uko Farawo yategetse. Yosefu ahora agerera se na bene se n'abizu ya se bose igerero uko abana babo bangana. Mwakira ijambo ry'Imana. Dukomere Imana yacu amashyi. Aha! Imana iri muri shanti. Imana iri mu mushinga. Imana iri mu mushinga. Bariya abantu b'abadokteri mwavuze n'abantu bizi bikomeye kandi butarega, niyo kaminuza nkuru y'u Rwanda irubashwe ku isi yose. Uyu munsi Imana yabohereje hano kwiga. Kera tukingana gutyo twari tuzi ngo tuzi ibintu, twageza tugenda imitwe ivyimze, kaminuza yari ikirimwe, ukamubyi wa mu mutwe kandi ungana gutya, ungana nk'urutozi. Ariko ukazureba abandi bose bo baciye amazi, wabegera ukumva mu mitwe yabo hari amazi, uwawe ari muri bubwenge. Gusa naje kumenya yuko nta muntu uzi amajiga agira mu mutwe. Womenya yuko ugira amajiga makeya, uza witwararika. Halo? Nta muntu uzi amaterabayiti n'amajiga agira mu mutwe. Kandi Imana niyi porogarama niyo yashizemo ibintu. Ibyo itashizemo ntibikomeye, ibyo yashizemo ntibizokugira ukomeye n'iyikomeye. Bivuga ngo mwemere tuze kwiga, kandi tubona amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Uzi usa nk'aho icyo cyanditswe basomye ari bwo bwa mbere ucumvise. Nubi iki ngiki mvuze mu nzu y'umubumbyi, muse nk'aho ari ubwa mbere mucumvije. Ni ryo banga ryo kwiga, n'ukumva ibintu ukavuga ngo ni ubwa mbere ryumvise. Ntufatiraho mugenzi wawe yagejeje abwiriza ubushize ngo wumve ngo agiye kuvuga ibi ngibi. Ibyo ngiye kuvuga ntabwo ubizi. Tuzamure Imana yacu ibiganza, dukomere Imana yacu amashyi. Tuciga nyine, sinanitse ko duhurira, ariko reka urugero narwo ndutange. Ndi muri 99 mu ntangiro cyangwa 98 irangira, baduhaye amahirwe yo bajya baha abanyeshuri bose yo kuza gukora stage. Buri muntu wese urangiza yagombaga kugira amezi 2 ya stage mu mwaka wa nyuma. Nubira cahaba nubwo byagiye bigorana, ubu ngubu ibigo byakira abantu bibari bikeye. Ikintu twese twaharaniraga, twageragezaga kurebaho, warebaga ca kigo ca mbere gikomeye, ukumva nuje gukoramo stage kuko ujanye mu bwenge, ukumva uzahita ukuramo akazi. Nubira cahabaho tawemeraga kuja gukora ahantu nta muntu muri twebwe wegeze werekera ya Nyamagabe. Nta numwe urumva twari Butare, ntawafashe umuhanda uja Nyamagabe keretse wenda nk'umuntu wagiye muri Simerwa. Nayo baramaza ngo se ugiye gukora iki hirya ya Nyungwe. Twese, buri muntu wese mbabwira uje naje kuyikorera muri Rwanda Reveni. Numvaga muri Rwanda Reveni kihagera nzaba negereye ukuntu nyine, nahise mfata na sujet yo gukora muri domaine y'imisoro. Numvaga nzakora memoire mu by'imisoro, narangiza gutya nkabona akazi keza kaba resevere cyangwa ibindi bintu bikomeye nk'uko nguko. Ikigo cyari kimaze umwaka umwe kigiyeho kiyobowe n'umugana.
yaje kwigisha nkumva naje ngiye gutozwa gatoya nkabona akazi simvuga ngo nabonye akazi kabi mu bantu babonye akazi keza ndangije ndu wa mbere nije muntu wa mbere warangije ishuri mba mu directeur nyuze mu nama ya ministry nta wundi nzi nta indi biro nabajemo ariko sico nashatse kubabwira ibyo ni bito nashatse kubabwira ngo iyo Imana ishaka ko umuntu yiga ntiyigira hakomeye gusa tituje muri Rwanda Reveni nabandi bagiye muri za BNL nabandi bagiye muri biriya bigo bikomeye uhera hakomeye hambere mu gihugu buri muntu wese yumvaga ariho yakwigira ariko Imana yigiye kwigisha umuntu ntaho Imana itakwigishiriza umuntu ntaho umunyabwenge atakwigira oh haleluya ntaho umunyabwenge atakwigira kandi ntawe igifu cyo kwigira tugira ibipfu biba mu miryango ikomeye y'abanyabwenge ugasanga umuntu ni umunyabwenge abavuka n'abanyabwenge igipfu cyawo kikamera nk'igipfu cy'ahandi kikaza giti ngonda kumanywa Imana ibwira Yeremiya ngo ndashaka kukwigisha mu mwuka ariko kugira ngo wumve isomo ryo mu mwuka ndakujyana mu bifatika ngiye kugwigisha mu mwuka ariko ndakujana mu bifatika ibyo woreba ukabyumva ukabona kubihuza n'umwuka kundi mana iyikoresha bene zo illustration mu nzu y'umubumbyi bwira mugenzi ngo mu nzu y'umubumbyi ubu ngubu abantu babumba simbavugaho cyane ariko bagira ahantu babumbiraga hari kanserege pastor arahazi hari ya hafi ya za minedika rya hepfo yari karitsi y'abantu babumba mbise gutyo kandi nyine hari ukuntu bari babayeho ubu ngubu leta yarabafashije batera imbere n'abantu bakomeye ndi wowe ukibamenya abana babo barize bafite za doktora barayobora si byiza harakabaho leta nziza dukomere imana yacu amaje mu nzu y'umubumbyi Imana iravuga ngo ndakohereza mu nzu y'umubumbyi kandi igiye kumwigisha iby'umwuka reka mvuge ibintu nka bitanu yakubitanye nabyo kurema amasomo nsoze dusenge ishambere akigera mu nzu y'umubumbyi nk'uko nawe uhagera none ubona bimeze nicyo bita état de lieu uko hameze status of the house inzu imiterere nuko yari imeze twabaye ahantu muri Kongo kera hari abantu twari duturanye bameraga nk'abo babunzi iyo wageraga mu rugo rwabo warumirwaga wahuraga n'igikombe hanze igitenge hanze isafuriya mu cumba ibintu byose ari akavuyo nageze mu rugo rw'abantu bariramo bararamo isahani iri hanze isazi zihe zikoramo igisirimba zose uko zakabaye habaga hari umwanda ariko Imana ishimwe yuko irimo yigisha abantu gukora isuku yo mu buzima busanzwe mu Rwanda ho ni ikintu ni ihame uzumenye yuko u Rwanda rufite isuku cyane wageze ahandi ni uzugira ko bandi uku nuko tubayeho na uri hano ndi wobi uziko hano ikindi cyose gitaka yo kibona hari ahantu totakaza n'isaha mu muhanda ngo uyibone nuko ngo ihita yivanga n'amasashe n'amaplastiki mu nzu y'umubumbyi ageze mu nzu y'umubumbyi asanga hari ukuntu ibintu bipanze kambabwire ibintu yakubitanye nabyo akubitana n'itaka asanga itaka ryarinda abantu birukana bisa na rukarakara mu nzu y'umubumbyi ni ibintu bikomeye ariko ndishimye dukomere Imana yacu amashi kambabwira iki kintu niyo mereye ikintu cyose kigira agaciro nyacyo bitewe n'ukizi nicyo ashaka kugikoresha ikintu cyose kigira agaciro biterwa gusa no kukimenya no kumenya icyo cyakora umuntu wese agira agaciro biterwa gusa n'umuzi n'uzi intego yamushiriyeho
abantu bashobora kutamenya gakiro kawe ntukaje unabaza ngo se ni gute batamenye uwo ndiwe nuzaje ubyimba umutwe ngo bavuze ko batamenye uhuriwe nta uri wenyine iyo umaze kumenya uhuriwe ntiwibaza impamvu abantu batamenye uhuriwe kuko abantu nibashizwe kumenya uhuriwe yakuremye uhuriwe yakuremye irakuzi nakuremye ntarakurema munda ya nyoko yo namagambo imana yabwiye Yeremiya ushobora kubura ahantu abantu batazi icyo amaze ushobora kubura ahantu abantu batazuriwe ushobora kubura ahantu abantu batarakumenya si ngombwa yuko bakumenya imana irakuzi izi gahunda yagushiriye waho hantu Yeremiya arinjira akubitana n'itaka ngira ngo ikibazo cyabaze ibi nibiki aba bantu baturanye na rukarakara iri taka riramariki hano mbabwira iki kintu Yeremiya yabonaga umwanda w'itaka n'umukungugu ariko umubumbyi yabonaga matière première oh haleluya hari iby'abantu babona hari iby'Imana ibona mu buzima bwawe iby'abantu bita ibisuzuguritse si iby'Imana yita ibisuzuguritse iby'Imana ireba bitandukanye n'iby'abantu bareba z'umugambi ngufitiye z'icyo nakuremeye ziwuriwe haleluya mu nzu y'umubumbyi ni matière première mu bwonko bwa Yeremiya ni umwana agaciro kawe gaterwa n'ukuzi gaterwa n'igihurimo gaterwa n'ahuri bisubiremo agaciro k'umuntu gaterwa n'uzi intego yamushiriyeho n'uzu wariwe nuko yize kagaterwa nahwari nigihe ahagazemo numenya wakuremye ukimenya ukamenya huri ukamenya nigihe cyawe ubuzima bwawe ndi buzongera ku busanzwe abantu bazajya bona ibintu zahombye wowe ubona ibintu zakuze abantu bazajya bona ibintu haleluya dukomere imana yacamasi cyo kintu kiramutangaza itaka riraho rishobora kuba ryaranukaga rishobora kuba noneho ikintu kidasanzwe yari melange y'itaka n'ibindi bintu byose mutekereza birimo harimo inzuzi harimo inyuzi harimo imigozi harimo amasashe harimo ibyatsi z'uburyo bwose itaka mbere yuko baribumbisha riba rivanze mutekereza inkarakara iyo umuntu aje kubumba inkarakara azashaka itaka rivanze n'ibyatsi ariko iyo umuntu aje kubumba ikibumbano kiriya ngiye kuvuga azashaka itaka yavanguyemo ibyatsi yego umubumbyi afite ide y'icyo ashaka kugeraho niyo mpamvu yazanye matière izamufasha kubigeraho ariko Yeremiya ntafite ide y'ikizagerwaho arimo arareba ibintu akabona biri strange biterwa na regari cyakabiri asanga muri iyo nzu y'umubunzi uretse itaka abakozi ko barakanyaga dukanyage gatoya asanga ko barakandagena itaka gusa ko baragira gutya bimeze gute gutya bahagaze ku itaka ko bararikandagira bankuza ngo baragasirimba gatoya barimo barakandagira itaka igisirimba no gifungura
ntabwo nubwiriza tuzamura imana yacu ibiganza kindimo ko ndumva icyanone nico mu cyumweru gitaha muri Amerika ko ndacyumva cyazamutse hano dukomere imana asanga abantu ko barakanyaga itaka vuga iki barimo baravangura ibyatsi bamara kubikuramo bagakanyaga ndaza kubivuga cya gatatu basanga hari uruziga uruziga ni ikintu kizenguruka gusa gihora kizenguruka gutya mu gifaransa byita tu cyangwa will mu cyongereza kirimo kirazunguruka gutya noneho bakareba umubumbyi bimwe mu byamurangaga ibyuya byamanutse kubera bya bintu bibe bizenguruka ntahagaze ariko bakabona nyuzemo akamwenyura dore icyatumaga amwenyura itaka ryakunda yabona ritandukanye n'ibyatsi akamwenyura ikibumano cya mbere yagiheza forme akamwenyura ariko hagira ibihombye akababara sokinamese ibi ni ibiki ko mpaye mbona umubumbyi amwenyura kabona ikindi gihe asa nkaho akambije mu maso visage y'umubumbyi iragenda ihinduka kubera ikibumbano ndabisobanura chakane asanga harimo ikintu citwa ikiguruguru fu abantu bokeje imigati barabyumva abaturanye naho abantu bajya gukorera imigati abaturanye naho abantu bazakorera amatafari barabyumva kera tukira abanyeshuri muri za primaire na secondaire twikoreraga rukarakara tukayijana ahantu bazatwika kugeza ku munsi wa nyuma tukikorera inkwi uzi kwikora inkwi kuzikura ko kuri excella ukazizana hano ngo ziye gutwika ifuru y'amashuri muzigiramo ako kazi karamvunye kabisa n'ubu ngira ngo umuronda cyaho ufite n'icyatumye ndaba muremure cyane mwobimenya muri mwe bwari uwikoreye video ya 20 litre afite ibiro 12 cyangwa 22 tawe muri abana batese mujye mushima imana hari ubuzima butazi kandi mubuzi muzi kuzitira mwebwe kuzitirira ihene kazushinga igiti hano ikindi hano ikindi hano ikindi ntibabizi ntibazi gututira no kwikorera zamura imana yacu ibiganza komera imana yawe amashi hari igihe abana nyamabwira ngo mukore akantu ngo papa ngo biratuvunye kabareba kabwira ni mwebwe ntimuzi ibyo twakoze ukagira inyota akazabura ngo nywe amazi ifuru umuriro nk'uwo kwa satani niho hantu ha mbere ihagaze yariya kuri iriya rembo uhagaze hano uzusha umwumwira ukaza wumva icuya ukaza wumva wahiye ahageze asanga umubumbyi yegeranye n'ifuru kandi we karasenga ngo umuriro ukomeze wiyongere waje kugabanuka akawenyegeza ndababwira amakuru y'umubumbyi dukomere imana yacu amashi umuriro cya nyuma yabonye abona hirya y'umuriro havuyemo ikibumbano cyitwa vaze mwayumvise hari abantu bajya babona amavaze akeye ameze neza arimo amabara kurya arige kera twayibona kuko se bajya bambita ngo ni amadongo se uko ibi nabyo zavuye mu itaka cyane itaka uzi ko itaka ari materi premiere abantu batabizi twe tujya turikandagira gusa ariko wabumuzi baza agaciro karyo bivuga iki bivuga ngo hari process iyi mana iri muri shantiye iha agaciro cyane process
iyi imana ifite umushinga w'ikintu gikomeye iyagaciro inzira kizanyuramo kandi iyigira ndende kubw'ubushake. Nigeze kubabwiriza hano tema ivuga ngo the promise and the process, isezerano no gusohora kwayo. Mbabwira ukuntu tujya tuzano tukabahanurira, ukamubwira umuntu ngo ngiye muri Amerika, ukabwira umuntu ngo urashatse, ukabwira umuntu ngo wubatse inzu, akamara umwaka wa mbere aho kugira ngo abone rya sezerano risohoye, akajya muri process. Process muzaba z'abantu barimo za process zirabagoye. Iyo uvuze ngo ni process abantu baradeprima. Hari uwambwiye ngo kuva mu 2007 ategereje kuja hanze ngo process niyo yamuti ngo abandi bazabaza bakagenda, ameze nka wa muntu wamaze imyaka 38 ari ahantu, uje marayika akamuterura akabara mujanye akazareba abantu ukuntu bagiye bakize. 2007 turi muri 2000 na 2020 n'imyaka ingahe iyo ngiyo 17 uri muri process. Kandi yagi yari mu wa kane wa secondaire bamamubwira ngo ntiwotegereza ngo urangize uyu mwaka uraho wagiye, uzaje kwigira hanze muri Amerika. None amaze imyaka 17 agifite ya certificate ya bilete yo mu wa kane niyagihagazeho. Ariko Imana ni nziza. Reka dukomere Imana amashi. Ariko igitangaje, iyo process irangiye promesa ikakugeraho, tuza wibuka longere ya process. Njyanganiye n'abantu batinze kujara k'umuntu wabyaye ku myaka 9, iyo umubeba haya seka muteruye ntaza yibuka yuko yamaze imyaka 8 nta mwana agira. Ni ukuvuga ngo umwana aza kwibagiza gahunda zose za process, aza kwibagiza aho wanyuze, akakwibagiza amarira. Imana izaduhanagura amarira. Dukomere ima lelelele tetetetete kikekekeke robababababa. Dukomere Imana yacu amashi. Somo rya mbere, buri muntu wese uri hano ari muri process. Gira mugenzi wawe ngo uri muri process nawe. Suhuriza umuntu uri muri process musuhuze. Muri twebwe iyo process mbabwira inzego zayo, hari abameze nk'itaka ritarakorwaho baracyari matière première. Itaka riracyavanze n'imishugi, riracyavanze n'impapuro, riracyavanze n'amaplastiki, riracyavanze n'ibyatsi. Hari abari mu ruganda rwo gukandagirwa. Umuntu wese kunyuza iruhande aza gukandagira akama gusuzugura ntacyo mwapfuye. Wafata mikro bakagukandagira kanyaga. Buri muntu wese umuntu wese uwo muhuye wese azavaho agukandagiye aragukanyaga. Ni ukuvuga ngo uri mu ikaragiro, uri mu muhanda abantu bagomba kunyura. Niyo mpamvu zuma ngo jewe muziko ngo nabaye ikiraro. Imana yemeye kuba ikiraro ni uko araba ugomba kwambutsa, kandi numara kubambutsa si wowe uzagisigaraho. Ndagukomeza muri uyu mugoroba, niba uri ahantu umuntu wese ukitse agusuzugura mu muryango baragusuzugura, muri kampani baragusuzugura, muri korali baragusuzugura, mu rusengero baragusuzugura, mu mudugudu baragusuzugura, no kuri WhatsApp baza bagusuzugura. Ngufite inguru nziza, uri muri process. Hari ikimana irimo, hari uruganda, hari shantiye yatangiye. Dukomere Imana yacu. Uracyara ubyemere, uracyara ahantu abantu bagomba gukanyaga, kandi uzubabwira ngo nimunkanyage munoze, kuko iyi itaka batari nogeje mu kuri kanyaga ntibarikoresha.
rigomba gutandukana n'ikintu cyose cyitwa katsi n'ikintu cyose cyitwa agasenyi nakabuye kandi kugira ngo bivemo baragukandagira sawa sawa niba bahaye bagukandagira sawa sawa uzakomera byihebuje niba wemereye ya dukomera imana yacu nimuzajya mubona abantu bakomeye mu mihamagaro twarakandagiwe wari wabona abantu bagutumira ngo uze kubwiriza bakagushyira kuri afishe hanyuma wahagera abandi bose bakabwiriza bakakubwira ngo wihangane ntibyakunze ni ukuvuga ngo bakuzanye kugira ngo abantu babone ko waje ariko abantu uko bamaze kuza ntibakigukeneye icyo bakoze rero wahaye abandi mikorofone wabaye ijwi rirangurura bivuga ngo wowe wabaye aho abantu bakandagira kugira ngo bagaragare wa wundi utashobora kugaragara wamubereye ahantu akandagira wamubereye podiyumu yagukandagiye kugira ngo avuge reka nkubwire ntuzahora ukandagiwe hari umunsi imana izaguhagurutsa hari dukomere imana yacu ariko niba imana yemeye yuko unyura mu ikaragiro ntuzahikure hari abari mu ruziga dore uruziga ni ukuzungura gusa ni muzunga aho utangiriye ni ukomereza bigeze abaza yakuba ngo sugire imyaka ingahesha yakaba aravuga ngo imyaka mfite irimo ibice bibiri hari imyaka y'uruzerero sinyivuga ariko itari iy'uruzerero ni iyi ngiyi ni ukuvuga ngo yari amaze iminsi ari ku ruziga hari abantu bamaze bagira imyaka itandukanye n'iyo banditsweho hari imyaka batabayeho kuko iyo umuntu ari mu myaka yiwe abahaye akura abahaye avanda agera ahantu rero iyo uri muri marishe surplus ta muri kongo babyita ngo ni mangiripa abasirikare batizeho muri kongo iyo wabaguri marishe surplus batakubwira ngo marikele pateri ndambwe kugira ngo uje imbere ukazubona mu kwa mbere ukagera mu kwa cumi na kabiri uracyari ku ruziga aho watangiriye niho urangirije icyumweru cya mbere n'icya kabiri nta tandukaniro ukwezi gushize n'uko urimo nta tandukaniro uri ku ruziga nagira ngo nkubwire ngo imana iri muri iyo shati imana iracyari muri shati nubwo uri ku ruziga nubwo uri mu bintu bizenguruka bitavanze ndagira ngo nkubwire ngo imana iracyari muri iyo shati imana iracyavuga mu buzima bwawe imana iracyari imana muri icyo gihe ntiwikure ku ruziga oya hari impamvu imana yemeye yuko ujya ku ruziga uruzerero hari abantu porosesi yawe ibageje muri furu bivuga ngo umuriro ni umuriro umuriro waratse bwiyambwize ngo umuriro waratse utarashe umwumira ntabizi uzi igihe wamenyaga ko umuriro ukomeye ni igihe wabaga wanyagiwe n'imvura wakayuye ukawegera uwabwira ngo ni umujama ni mwiza ukawegera ugiye gukira imbeho wamara ukagutwika uriya abantu mutazi ikintu cyitwa intuta ntabwo mwazumvise mukomere imana amashyi ko yabibakuyemo muzarebe ko abantu bo hambere cyane baza bambara ibintu bigufi b'abagore ndi bo kwambara ibintu bigufi kubera iki amaguru yuzuye amatashitashi n'imadowadowa hari intuta z'imiriro none se mbabeshe wakomeza kwerekana amaguru ariho madowadowa arimo y'udutorotonzi tiwoyerekana ntateye ishema ariko ayo ni amateka abantu banyuzemo ntakiza k'amateka njye mbwira abantu
izo nkovu uzuzerekana ushime ubwire imana ngo mana izi ni nkovu z'amateka ndagushima yuko wampinduriye amateka sinari uwo kuba mu mujyi wanzanye mu mujyi aho navuye ntimukajya mushaho mwavuye watanga ubuhamya wavuga ngo nabayeho njya kabucunga chance yabyumvise n'indagara zo muri raki kivuzirura cyane uzuyoberwa ni sogo n'indagara ibukavu twarabanye ahantu iko yabyumvise ubivuze ngo bisho ngo ubyo bintu mujye mubireka ngo ni byakera ngo mujye muvuga yuko mwageza ahantu wakomeye aho ninde wahatugejeje so kubera imana Dawidi yigeze kubyina rabyina igitenge kiragwa kiguye umugore aramubwira ngo uri mubiki wa mugabo we kuri umwami nuko aravuga none ndeke kubyi nzinire yakuyeho so ikanyimika dukomere imana amateka dore gitangaje uko umuriro wagabanukaga umubumbyi yaravuga ngo mana ongera umuriro hari igihe utambuka n'umuriro wazamutse ubushomeri bwazamutse ubukode wabubuze si umuriro abana babirukanye nyirinzu yaguhaye mise de mer cyangwa notice akubwira ngo ku itariki 15 nzabona amafaranga cyangwa uzamba ifunguzo umuriro wazamutse fievre zitizamutse telefone wakoreshaga uvugisha abantu ugasanga umaze kwiguriza menshi none wasigaye ubwira ngo wiguriza MTN kamera ngo ubanze wishyura deni iyo niyo langaje mwumva bakakubwira ngo mbonye yarageze muri Kenya ukabura amamega yo kumukurikirana wavuga ngo ushatse kararimba muri arena ukabura ukuntu ufungura ngo ukajya umuriro wazamutse temperature yazamutse none igitangaje nyiri furu umubumbyi wakavuga ngo umuriro wiyongere wowe ukaza ngo tukuzimirize imana yayivuga ngo muwongeze hari abantu bazabaza ngo mbasengere ikigeragezo kirangire imana ikambwira ngo ntumusengere ngo kirangire kuko nicyo kirimo promosiyo yiwe niyo makuru gatwavuze tavaze nziza iziva mu muriro muke dukomere imana yacu mara bivuga ngo the more the fire the best the pot as the fire increases the pot becomes better uko umuriro uzamuka niko ikibumbano kiba cyiza uko umuriro uzamuka niko ikibumbano gisha uko umuriro uzamuka niko gikomera haleluya muyani magambo isengesho ryacu ryiza nijyo kuvuga mana niba ari wowe wacanye umuriro wongeze mvugutira kandi ucure ingamba zinjamo umindure icyuma cyawe uzahora ukoresha none kwikubisa imbere maze gusobanukirwa ko ibigeragezo arizo mbaraga zacu uko tugeragezwa cyane niko dukomera dukomera imana yacu amashu bwira mugenzi wawe iri jambo ngo niba ari imana yacanye uwo muriro w'ibibazo ubona uyibwire iwenyegeze uyibwire ngo iwenyegeze ngo iwenyegeze mbasobanurira akantu mutari muzi ignite turimo kubabwira isobanura kwenyegeza no gukongeza no kwenyegeza mubi yabikomeye imana yenyegeza umuriro wayo hagira ibintu umuriro ukongora
hagire n'umuriro utwika itwika ubwibone itwika agasuzuguro itwika ibyubahiro itwika ibitari byayo igukura ibigukomeza usigarana ibiyikomeza dolatike tito tatatatata vugutira kandu none hari umuntu muri mwebwe mukongomane yabyumvise n'abantu bake bagiye muri bijuteri muzi umuriro zahabu zinyuramo ntibaza batwikisha uwingwe ni aside ikizakwereka ko zahabu ari pure ni umuriro izahabu Daniele mukazamura ku kantu karafashije itangiriro 37 umurongo wa mbere mvuge gusa kuri Yosefu zose 37 umurongo wa mbere muvuge atir matière première muvuge yabaye vase d'honneur itangiriro 37 umurongo uve ku wa mbere yes yes Ego. Igice cya mbere. Ego. Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuke bwase. Aba mu gihugu cy'ubusuke bwase. Nico gihugu cy'Kanani. Icyo ni igihugu cyitwa Kanani. Uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avuka. Yosefu amaze imyaka 17. Nushaka rekera aho ngaho. Amaze imyaka 17. Yari matière première. Sozo murongo yaragiranaga na bene se intama yaragiranaga na bene se intama ubusore bwe yabanaga na bene biruha dekera yabanaga na bene biruha biruha ni umuja wande wa nyina wabo ndereya aragira muri bene biruha na bene reya nabene ziripa bariya bose nta wabonaga Yosefu nk'umuntu w'akamaro yari ameze nka ryataka mu nzu ariko biterwa n'uwarebye bwira mugeze ngo bitebwa n'amaso areba matière première 41 umurongo wa 46 mbabwire process yanyuzemo 41 itangiriro 41 itangiriro umurongo wa 46 Yosefu yaramaze imyaka 30 avutse yaramaze none imyaka 30 avutse ubwo yakoreraga farao noneho ari kwa farao Yosefu avaho farao ari atambagira igihugu cya Egiputa cyo icyo giye yabanaga na farao yatambagizwaga igihugu ikahasi mbere yari matière première ubu ni igikomangoma yego hagati ya 17
n'imyaka 30 hari imyaka ingahe 13 bayita gute process tuzamuri imana yacu biganze eh komeri imana yawe amashyo bwira mugenzi wawe ngo ndabwo ari wenyine wowe wenyine utinze muri process Chumi ni itatu iyo gukora iki iyo gusuzugurwa na buri muntu wese ahantu murebuka bamwese uyu niki muribuka aturutse nkari aho ngo kakarosi karaje niba hari jambo ribi umuntu yo tuko umuntu bavukana kuri se nuko ita umuntu nupfa ngo ntakindi uretse kusa kubona ibintu asinziriye nuko uvuga ngo umuntu gusurota utagi wise karose nukuvuga ngo ntacashoboye uretse kuvugishwa ryanye ari muzima ntabwo ari soba asinziriye ni wazavuga ibyabapfu karose ariko igishimishije yari mu biganza by'umubunzi biravuga ngo abantu bose yanyuze Ngikiganza cy'Imana ngukuboko kw'Imana kwabanye na Yosefu ndiyigeza aba wenyine yabaga mu biganza by'umubunzi yabaga muri chance y'Imana yabaga Imana imutegurira yanyuraga Imana yemeye kwanyura niba uwayinyura Imana yahemeye utuzi twomuhuza na buriya buzima bwose muribuka bamukuramo ibyatsi nibihe byatsi bamukuyemo numunsi bafata bakamukuramo imyenda niryataka babanza gukuramo ibintu birababaza gukurwamo imyenda kandi wamwe ndukomese yamuguriye urya bamumenyeragaho na se yamumenyeragaho urya wasembolizaga urukundo rwase biravuga ngo ni umwenda w'amabara menshi la robe de plusieurs couleurs birababaje ariko bawumukuraho Bariza mugeze ngo se niki Imana yemeye kuba gukuraho Niba hari iki Imana yemeye kuba gukuraho ibyakuvuyeho sibyo ukeneye muri destiny yawe ibyo usigaranye nibyo bizakugeza yo gushaka Tukazurira ibyakuvuyeho muri buka Naomi umunsi umwe abwira abakazana barabwira ngo sinki byaye napfushije abahungu bara bagabo banyu nimwigendere muje kubaho ubuzima mushake mugira ubundi buzima uwo mwanya kivuga gutyo Orpa itamubwira ngo kabisa wari watize natwe twabibonaga goodbye reka Orpa gende timubana mwisezerano reka ibyagiye bigende ibyakuvuyeho sibyo ukeneye mu muhanda wawe ibyo wasigaranye biraruta ibyo watakaje hari igihe tubabazwa n'ishuri tutize hakaba tubabazwa n'inzu tutubatse n'amafaranga batwambuye n'uwo wagurije ndakwishure nagira ngo ngubwire ngo ibyo byakuvuyeho sibyo bikomeye hari ibyo Imana yagusigiye birakomeye kuruta ibyagiye wibabazwa n'ibyagiye ushimi ibyo yagusigarije imyenda iragenda ariko umuntu arasigara imana ishimwe yuko Yosefu yasigaye imyenda ikagenda nari mvuze ngo buri muntu wese ari mu process cya kabiri buri igiye process itwara giterwa n'ubushake bw'umubunzi akenshi ariko cane cane n'uburyo itaka rimwemerera kuribumba nako ngiye kuvugaho uburyo itaka rimugandukira hari umuntu atinda muri process ablaming imana imana imublaming ukazivuga ngo imana niki kiri mu gutuma usubiza abandi jewe ntusubize Imana ikakubwira ngo se niki nyine dupfa ko abandi ni mukubasubiza Tuzi ikibazo ufite wewe Ngira ndabikora Ngira ndabikora Ngira ndabikora Mwami Yesu niteguye kubikora Ngira Ngira
Gira ndabikora Hari igihe tubona Imana yadutije Imana ikatubona nk'abayitije Hari igihe tubona Imana itatwitaho Imana ikatubona nk'abarebere bayinanije Impamvu amasezerano yacu atinda si uko Imana irashaka kuyasohoza nuko ari byo ikidukoramo Iyo igikora mu munyamasezerano bitaruzura ndizisoza isezerano mu yandi magambo nabwo Imana itinza isezerano ryayo ariko umuntu yotinza isezerano ryiwe kamvuga ibintu nka bitanu kuri Yosefu bitangaje byatumye imyaka 13 iba 13 icambere Yosefu Imana yashakaga umumanager uhuza abantu Yosefu yari umuntu w'amacakubiri uregana ariko umuntu uregana ni mubi bacu bakicarana na bene se se yaturuka hari yashaje Yakobo Ruben akaba ngo dore gica Yosefu ngo Yakobo araje n'urutwe rubi kugana se muza mureka badutuke bazamuvuga ngo dore araje ngo n'igikoti ngo araje n'igikoti kimuruto kuko aravuga bishop wiwe bazavuga na bamuzehe wabo nimukaza ntukaza umva ntukaza kumbwira ngo runaka yakuvuze uri mubi tukazumva ngo runaka yakuvuze uzureka bamvuge wabyumvise batuvuge niyo mavuta yacu no kuvugwa kuko hari igihe umbwira ngo umuntu yavuze ugatuma mwanga kandi bitari ngombwa kurandoga mureka mvuge ndahari bwira umuntu uzureguza ngo ubireke cyumvikanye ubireke nibitoya kandi nibibi yagiraga ako kageso ko kuregana bamara kuvuga gutya kandi yabayikerenye n'abandi ndavuge batandukana kamabwira se ngo bamaze kuvuga gutya se yagera kabane se Rube kuravuga ngo ngira umutwe munini wowe wawurangana gute Rube naze ninde kandi wavuze ibi bintu ko nabivuze tuye tublaga agatitira bi ngo bituma samukunda abayobozi batari beza bajye bakunda bene abantu babaregera ko baraguteranya n'abantu umuntu nagenda kurega runaka yavuze uzu mukeka uwo ni mubi suwo kwicarana nawe ntukagira ishuti umuntu ugenda uguca abantu bakuvuze ibi yamvuze ibi ageza aha wamenye icyabaye uwo ni umuntu mubi ni gateranya yasenya imiryango reka mureke abakristo ujya wumva ibintu niwumva umuntu yavuze umuntu wiwe na umushumba wiwe nabi uze umusengera n'uw'umugabo ubishoboye umuhangare umwishyaze umubwire ngo ngwino nkugurire fanta ibi wavugaga ntabwo ari byo niba mufitanye n'ikibazo ni wowe ntugomba kukibwira abandi iyo yari ingeso ya mbere cya kabiri yarikundaga ko biravuze ngo Isirayeli ngo yakundaga Yosefu kurusha abandi bana be bose kubera gukundwa na se nawe abayikunda bamuheza umwenda abandi badafite yawureba akavuga ngo ni ukuri nyine ndabaruta mu yandi magambo Imana yashakaga umuntu ureba abandi nyamara Yosefu yari umuntu ucireba Imana yayitegura umuyobozi izimukura amaso kuri we ikamushira amaso ku bandi hari igihe amasezerano adasohora kubera yuko ucireba utarareba abandi icyiza cyose ni cyawe Imana igashaka ngo ibyo bago muzi uzi kukohereza miti yundigere ku bandi abaririmbyi mwe ndabazi uzi utera neza hano watera neza bakakohereza miti ukarya yawe ukarya n'ay'Imana hanyuma ngo Imana irandije ndigutije uzosibira uzovetera kurarya umugisha icya gatatu nta bwenge yagiraga yari ameze nka wa mugabo watsindwaga kenshi
uzi kubana n'abantu bamukeba abantu batagukunda ukaza mu gitondo ngo narose watangira kuvuga ngo narose ngo umuba wanje wahagaze ngo yanyu yaguye ukagira ngo abana bamukeba barishima abana babiruha n'abana baziripa wowe uza abana baziripa wowe tabwenge kindi niki akababwira ngo nabonye izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 mu yandi magambo mwebwe mwese mumfukamira tabwenge bivuga ngo process yayimazemo kubera kubura ubwenge biravuga ngo nubura ubwenge zakureka hari abantu benshi akanwa niko kabakururiye baguhanuriye ngo ugiye gukomera nturirarane benshi amasezerano yanyu icyayananije nuko muyavuga ataragera nuko muyabwira abo mutagomba kuyabwira ngo runaka yarambane ngo se wasigaye yanura nawe deja wamupinze ko adahanura ubuhanuzi bw'umuhanuzi wapinze ndibwo gusohoreraho ndakurahiye ukuri kose ko mu ijuru niba wapinze umuhanuzi ugatangira kumubaza abandi bantu ntuzigere utegereza ko buzagusohoreraho ni akanwa k'imana iyo wakemeye si akanwa k'imana iyo utakemeye ubwenge yari azi kumenya igihe yavugira bivuga ngo ndatinze cyane yari umuspirituel ariko utari umunyabwenge hari abantu benshi b'abanyamwuka ariko b'ubwenge buke niyo mpamvu muri kujya mu gushamburi mugakora ibidakorwa ufite umwuka w'imana wenda wabonye ariko akanwa kawe niko kazakwica njyewe nigeze kubyuka mbwira madame namubwira ngo haje impano ntagiraga habaye igitangaza mbonye igihe ko hariya bateze mu rugo bari bagiteze ku nkingi yo hepfo muri ya nzu yindi twabagamo yo hepfo ndakibona muza akanyenyeri ka nijoro muza mukabona nkabona ukuntu umuntu nabonye ukuntu umuntu aza agiye kwinjira mu gipangu amanura nk'akabuye kamanuka nk'aka kanyenyeri ka nijoro kajya tujya tubona mu mwijima karamanuka mbona ahantu kageze ndavuga ngo kariya kantu hariya kari ni ikindataye kandi cyabaye mu minsi ibiri mpanyuze naragonze nawe uragasohoka mu gipangu nta kibazo mbanyuze ndagonga nabaze mbigenze gute iyi mpano itangiye kuza ko ntazayijera ni ukuvuga ngo uwo muntu sinari nkimushuhuje ntitwari tukibanye neza ubu tujya tuganira ntazi ko ntazi ko ntapi azaza tukaganira nkamuha n'amafaranga kamuha n'amafaranga pi zamureba kaze mana uyu muntu aracyameze kujya namubonye cyagi niba ariko akimeze n'icukiro nta muntu urimo hari abantu tubona ari abantu imana ihaye ibona imirambo imana yigeze kubwira Ezekiyeli ngo reba bene wanyu ngo ariya magufa wabonye nayo inzu ya uzi icyabaye haza umuntu navuze hano wabaga hano ku gishushu naze kumuvuga araza ahageze aravuga ngo hariya kuri iriya nkingi hari ikintu kiriho nimucukure urumva abantu bo gucukura baracukura harya neza nakibona bagikuraho ndabona imana ngize ikibazo cya kabiri cya mbere wampaye impano izanteranya n'abantu icya kabiri ugiye kumva impano izahora insenyera ibipangu sinzaza kuko imbaraga zagishizemo zizongera zishyiremo ikindi navuga nta kintu ushaka kubashamburiya hano zaza mbivuma n'ibidapfa mbigendereho abana bivukire bakomere niba babiteze ari byo kubica wowe ubakize urabishoboye kuva icyo gihe hari muri 2004 muzabaze bengeshe niwe wagikuyeho 2004 kuva icyo gihe sinazana umuntu ukura ikintu mu rugo hano murabyibuka abantu pasiteri kadara byibuka na madame bigeze kuza hano abayumbe babiri murabazi bari muri amerika bombi bashaka gukura ibintu hano mu gatute ndababwira nti nimushaka mucihorere niba hari ikintu bashize hano tukaba tuza tugisirimbira hano tugafashwa tukavuga imana ikumvikana abantu bagakizwa itorero uri kubaka iyo ni vitamini muyireke amadayimana indambaraga afite satana agira imbaraga mu kanwa k'abamwemeye imana igira imbaraga mu kanwa k'abayizeye iyo mvuze imana satani ntamvuguruza icyo satani yashizeho imana yambaye imbaraga zo kugikuraho muhawe imbaraga mu isi no mu ijuru muzakandagira inzoka na sikorupiyo muzajya ibyica ntacyo bizabatwara mureke bikurane
bigeze bamubwira ngo muri uyu murima wawe ko wateye imbuto nziza tumeona magugu. Magugu inatoka wapi? Arababwira ngo acheni magugu, muizi mureke magugu ikure, mureke ivre, mu gifaransa bita ivre ikure, mureke magugu, mureke ibyo bintu bikurane n'imyaka. Hari igihe cy'amasarura, hari igihe cy'umwami w'abami. Komera Imana yawe amashyi. Yosefu namuretse mu mugambi w'umubibyi w'umubumbyi. Iyi Imana itegura umuntu hari ibyo ikimukuramo, n'utwo tundu yazikura muri Yosefu imaze kutumukuramo, ibintu byarahindutse. Izayemera yuko umuntu yamburwa ubusa, izemerwa ko umuntu atabwa mu cobo niko gukandagirwa, izemerwa yuko n'uwo wubashe wagukandagira. Ageze kwa Potifa atangiye kuba Potifa, muka Potifa aramukandagiye abona bidahagije, amukandagiza abanyururu amwohereza muri gereza baramukanyaga. Ariko mu biganza by'umubiri aho yagendaga hose ukuko kw'Imana kukabana nawe. Aba marchandise aracuruzwa, nta wundi muntu washyizwe ku isoko bwa mbere imbere y'abacakara. Yosefu ni umuntu wa mbere wagurishijwe, uwa kabiri wagurishijwe ni Yesu. Imana ikireba umugambi gitangaje, nta avertisme yaramuhaye. Urabona iyo turi muri process ufite nk'ibintu bisobanutse uzuvuga ngo havuye ikihazi, ariko Imana ntizivuga kuri uzakubwira ngo uzanyura hangu unyura hangu, ibintu byawe byose bizagenda gutya. Si umuhanuzi w'Imana, nta muhanuzi w'Imana uzibona ibintu byinshi. Imana izayereka abahanuzi bayo utuntu dukeya kandi mu gihe gito kandi mu bihe bidahoraho. Uri mu kugenda ngo mungire ngo nimundebere bakurebere iki? Umuco wo kuraguza warabishe, aka karere kuzuye abantu baragura, murashaka ngo bakoze b'Imana baragure, murashaka ngo muvugishe ibyo Imana itavuze, havu umuvuga Imana itavuze, muratonze ngo baze kubabwira ngo nanje bamvuge bakuvuge hiki? No kuvuga Imana itakuvuzeho. Aho Imana yo kundumaho ngarirarana. Muje ko bataza bambona ngo wayimbe bazabona abandi ntibambone, ukagenda ukomplaine ngo ntibazakubona. Urashanga ubonerane, nugira ibyago wawe yumbe bazazabona ibyawe. Umunsi abayumbe batanye kubona ibintu byawe uzuvuga ngo uri mu byago. Ni ukuvuga ngo Imana yarakubuze yakugiza umuntu abantu bose babona, aho ugeze hose bakuvuge ibintu byinshi babwira ngo ni Imana yavuze. Si yavuze, ubu baradukurikira online kurayura bakakubona. Umunsi umwe nibakubwira ngo wari wambaye umwenda w'umweru ngo waza umuntu avuga ngo burya niwe yavugaga, ntiyakubonye. Turi online, uba amakuru yaregeranye, mwokwicara n'umuntu akavuga ngo turi kumwe kwa Nando, akubwira ngo ukuntu mbaye nkubona n'ahantu uhagaze ngo wameze gutya ngo yambonye. Dufite abantu binjira mu byumba by'amasengesho mukagenda mugiye gusengesha, akabwira umuntu uri hanze ngo Imana yakunyeretse ngo wari igitambaro wari wambaye, ngo Imana yambwiye ngo umuntu mwari mwicaranye ahantu waruri ngo niwe mugabo wawe. Muri ibipfu bisubiremo. Iyo jambo si je wambere uvuze ijambo nk'iryo. Ndaruta Yohana w'umubatizi wavuze ngo mwabana b'inshiramwe, hari ubona tubitse ko ari inzoka. None umuntu yoza akakubwira karakubwira ngo nabonye ukuntu waruhagaze, none wari wishe urahandu wenyine social media, none se ndi waruhagaze nyine? Imana imubwira ngo bazakwanga, icya kabiri bazagufata, icya gatatu bagute mu cobo, icya kane bakugurishe, icya gatanu uje kwa Potifa, icya gatandatu muka Potifa gukunda, icya karindwi uwo umushefu muri urwo rwo, icya munani ufungishwe, icya cyenda babura umuntu usobanuriza, icya cumi wambare uje kwa Farawo wicare ku ifarasi y'umweru. Iyo Imana ibibwira Yosefu ubuzima bwe bwari koroha.
Bwira mugenzi ngo iyo turi muri process Imana iziduhisha amakuru. Bisubiremo. Iyo turi muri process Imana iziduhisha amakuru. Niba Imana yaguhisha amakuru suko itayafite. Niba hari ibyo Imana itayikubwira suko itabifite. Biravuga ngo nzimigambi yaje mbafitiye. Zibyo nibwira kubagirira. Iyo migambi abantu bayimenye bo kwica. Ariko Imana ikuzira kurinda. Ikurinda iyo mugambi. Igufitiye iyo mugambi. Igufitiye inkuru nziza. Dukomere Imana yacu. Imana ishimwe yuko Yosefu atamenye ayo makuru yose. Surprise ya mbere ikaba bakagira ngo baramwisha akabona ararokotse, bagacuruza akagira ngo bagiye kugurisha, yashikari akabona agiye mu ibwami kwa Potifa, yagera hari akagira ibintu byose akabazi ngo arapfuye. Imana itamwereka paji ikurikira. Imana ikunda guhisha amapaje y'imbere. Imana izi ikina umukino wa kashe, ikina kashe, izifungura paji ihageze. Bwira mugenzi ngo iyo paji uriho niyo ugomba kumenya. Paji iri imbere yawe, iri mu biganza by'Imana. Muri shantiye ntitubona gahunda zose, ariko umwubatsi mukuru abona master plan, abona ubwiza bw'inzu. Haleluya! Kwebwe hano hanze ni musohoka murabona ibinogo, ariko designer karabona inzu yuzuye. Bwira mugenzi ngo kurambona mike, mubwire kurambona mike, mubwire ngo guma niyo shusho. Imana ishimwe ko ari byo ngibyo uhaye ubona nyine. Uwo kunyereka ejo, uwo kunyereka umwaka utaha, uwo kunyereka komera Imana yawe amashi. Imana ntijya ivuga amakuru yose. Isomo rindi soreje kurikurikira. Ntabwo Yosefu yavuye ku Mana kubera process. Abantu benshi process zabakuye mu mugambi w'Imana. Aburahamu yigeze kuva muri process, afata umugore witwa nde? Hagari. Ava mu mugambi. Process ntiza kuvane mu mugambi w'Imana, kuko iyo uvuye mu mugambi w'Imana uja mu butayu. Uzi Imana kubwira Aburahamu wabuze uruzao, reka mubwira ngo fata uwo mugore w'umujakazi n'umwana ubirukane. Nicyo gisebe gikomeye kiruta kutabyara. Kubera yuko yahushije umugambi. Iyo twahushije umugambi, twirengera ingaruka zabyo. Atari uko Imana yatwanze, kubera yuko byaduturutseho. Imana igikora ibyayo mu isezerano. Iyo tudakoze ibyacu, ingaruka zitugeraho. Ngo njyewe nayivuyeho, ntuzave ku Mana. Uzagume ku Mana no mu mugambi. Esteri ntibavuye ku Mana. Umunsi babona Esteri yari agakobwa k'akajakazi, kari agakobwa k'akanyamahanga, ariko Imana yazireba igikomangoma, yazireba umugore wande wa Ahasuwerusi, yazibona umwamikazi. Haleluya! Danieli abantu babonaga umunyagano, abandi bakabona mu muriro, abandi bakabona Imana ikabona ministre w'intebe. Ishusho y'Imana mu buzima bwacu niyo ngari. Ishusho z'ibibazo ni ntoya, ishusho z'ubutayu ni ntoya. Ujye ureba ishusho y'Imana. Yosefu aricyo yanze kugira ngo asingire icyo Imana yavuze. Nibutse ijambo umukozi w'Imana avuze hano ngo Mose ngo amaze gukura. Bwira mugeze ngo amaze gukura. Yosefu amaze kumenya uwo ari we, yangiye muka Potifa ibyo yifuzaga. Hari ibyo ureka kugira ngo ugire ibyo ubona. Ibyo utaretse nizo byakubujije kwakira ibyo Imana yaguteguriye. Ibyo utasize nizo byakubujije kugera aho igushaka. Bivuga ngo ntiwafungurirwa isezerano utafunze imiryango yose irirwanya. Bivuga ngo nudafunga imiryango imwe n'imwe, tuzafungura imiryango Imana igushakamo. Hari amasezerano adepanda n'ibyo twasize, adepanda n'ibyo twafunze, adepanda n'ibyo twiyimye, adepanda n'ibyo twiyatse. Hari abantu benshi batagera ku masezerano kubera abo bakiri kumwe nabo. Uwo munsi Yosefu aravuga ngo muka Potifa uri umugore mwiza ndakuzi.
bose barakwifuza ariko kubera isezerano ntabwo mbagararanye nawe ndagiye sigarana umwenda ngende singumana nawe kubera yuko hari aho imana ishaka aho imana ishaka niho hakomeye aho ushaka ni iwawe aho imana ishaka ni mu mugambi wanje ndagira ngo nkubwire ngo niyatagira ibyo wiyambura tuzagira ibyo wambikwa ibyo twambuwe nibyo biduhesha gufumbushwa ibyo twambikwa mu bwami bw'Imana ibyo twaretse nibyo biduha kugabana ibyo yatugeneye mu yandi magambo hari imiryango ugomba guhitamo gufunga bwira mugenzi ngo hagire imiryango ufunga none intangirosha bwira mugenzi ngo intangirosha haguruka dusoze nakonzira ijambo mutambuke nansoreje muri shanse iyi kibumbano cya hombye umushinga wahombeye mu maboko y'Imana niwuzuzukira aho ibintu byapfiriye mu mugambi w'Imana niho bizabizukira biravuga ngo ikintu yabumbaga ngo yabonye kimwe gihombera mu biganza bye ngo ariko wa mubumbyi mwiza arongera arakibumba kivamo ikintu yifuza ndagira ngo nkubwire ngo sinzi byahombye mu biganza byawe sinzi byahombye mu buzima bwawe sinzi ibyo prosesi yakwambuye sinzi ibyo watekereza ko uzagera utagezeho ariko niba ukiri mu biganza by'Imana mu biganza by'Imana niwe ibintu bikundira mu biganza by'Imana ni mu mugambi w'Imana mu mugambi w'Imana ntagiye atira ibyageze mu biganza by'Imana byarahakiriye sinzi ibyahombeye mu biganza byawe bishyire mu biganza by'Imana nubishyiramo birakunda de nubishyiramo birakunda nubishyiramo irabikora nubishyiramo irabishoboye ibyahombeye mu biganza by'umubumbyi zakiriye mu biganza akiremamo ikintu kimufitiye umumaro bwira mugenzi ngo uracyari umumaro niyo ndirimbije muri iyo ndirimbo nababwiye ngo muri iyi minsi nawe gusengera abantu bigakunda singutambutsa hano uzamura ibiganza ahure wemeranye naje ko isengesho ngiye gusenga rizura ibintu byawe byari byarapfuye ibihamagaye biri taba bayiduriye ga muri process Yesu yararenganye muri process shisha bugufi niya umura akamwake amera mumana wina bajana kubaga gushimwa nuwo gushimwa Yesu haleluya tuzamuri bigaza
Hari umuntu ukorwaho n'umwuka wera hari. Hari umuntu ukozweho n'umwuka wera hari. Uyu mwanya umwuka wera gukoreho. Uyu mwanya umwuka wera guhoreho. Uyu mwanya umwuka wera gukoreho. Uyu mwanya umwuka wera guhindure. Uyu mwanya umwuka wera zuri byari byarapfuye. Uyu mwanya umwuka wera guhoza amarira. Uyu mwanya umwuka wera avugane nawe. Ndabona imbaraga z'Imana zamanutse, imbaraga zikiza, imbaraga zizura. Senga zamura ibiganza usenge, vuga mu magambo yawe, bwira Imana ngo zuri byanje, buri byanje, zuri byanje, bura muri prosesi ndende, bwira icyo ukora, zimiriza umuriro, zimiriza umuriro. Igihe niki, igihe niki Imana, igihe niki Imana, igihe niki Imana. Turimo turasenga, ndashaka ko buri muntu wese asenga. Gira amagambo watura, gira amagambo watura, gira amagambo uvuga. Senga cyane, fata mugenzi we mu biganza musengane, fata mugenzi we mu biganza musengere, musengere, mufate mu biganza, musengere, musengere. Mwature amagambo akomeye, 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 mwature ibihe bishya, mwature intangiriro nshya. Uri Imana ikomeye. Lilelelelelele. Hindura, hindura, zura. Zura, zuri byapfuye. Uwiteka, hembura, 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 hembura. Telelelelele, teturura. Gira icyo ukora mwami, uyu mugoroba mwiza. Hagira ibintu ukora mwami, hagira ibintu ukora mwami. Turarema bishashi. Senga mu ndimi, senga mu ndimi, senga mu ndimi, senga mu ndimi, vuga mu ndimi sha, vuga mu ndimi sha, vuga mu ndimi sha, vuga mu ndimi sha. Abadayimoni ntibayumva, vuga mu ndimi sha. Abadayimoni ntibumva, vuga mu ndimi sha. Batsanganyikishe, canganyikishe abadayimoni, canganyikishe abadayimoni, canganyikishe abadayimoni. Vuga, vuga. Atura, hanura, komeza, bivuge cyane. Imana ibahe umugisha. Waweza tu maneno.
Hallelujah, hallelujah. To somebody, man, we can answer. What was the tomb and then? Oh, now see, man. How did you say? What was the tomb and then? Oh, hey, hallelujah. What was that two man in all? I don't see. To somebody be Gaza. What was that two man in all? I don't see. Take it away. I don't see a fan. I don't see a fan. Yeah!
benshi tusamere gasa amena tegaraje kusigi Come on, you're a pretty
amukati burakandi ndi kuzamuka ngereho ngaho